Yohana 9 rero. Yego. Ngo akigenda. Akigenda. Musi sindeba muri bibiri ndarivuga mu mutwe. Nokuri. Ngo akigenda. Abantu umuntu wavutse ari impumyi. Wavutse ari impumyi. Abigishwa baramubaza bati mwigisha tubwire. Tubwire. Barabigishwa nabo bari banje. Ibaze Imana ngo tubwire. Ibaze n'ukuri kw'Imana. Haleluya ariko. Ndashimira Imana k'Imana cyabugufi. Burya no gukorera Imana n'ukwiyoroshye. Yego. Uzamuye umutwe wawe umena. Nukuri. Usaba guca bugufi imbere y'Imana. Mumvugira ngo amen. Amen. Yesu si burya we ntiyaciye bugufi akajya ku musaraba. Yego. Amen. Amina. Amen. Amen. Nanjye kugira ngo Imana inyemere namanje naca bugufi. Mm. Barambira ngo ntakiza bambonyemo ariko nca bugufi ndakomeza ndabwiriza ndakomeza ndaririmba. Mm. Iby'Imana n'ukwihangana. Yego. Amen. Amina. Amen. Amina. Ngo tubwire uyu niwe wakoze icyaha cyangwa nababyeyi be ko yavutse ari impumyi kandi koko nawe wacibaza. Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze nababyeyi be nta cyaha ntabwo ari icyaha cy'iwabo nta nubwo ari icye bwite ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Ariko tubona Imana izamuha umugisha. Imana imuha umugisha rwose. Tewe turamushuhuje. Ndamushuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Ngimirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Imana ntirobanura abantu ku butoni. Ahubwo mu isi yose urubahira mwemera. Uko waba uri kose upfa kuyubaha. Ibi ntibikureba wowe ke muri cyo. Haleluya. Abigishwa ba Yesu baramubajije bati iriya mpumyi tureba mbese n'icyaha cy'iwabo cyangwa se n'icye bwite. Arabasubiza ati ntabwo ari icyaha cy'iwabo nta nubwo ari icye bwite ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Hariho igihe kimwe bizasobanuka abakubonye kera wambaye iy'urugamba bakakuyoberwa bazajya impaka cyane bati bakunzi ba Narada TV turabashuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe mwese mudukurikiye. Tubifuriza kugubwa neza buri umwe wese ahaherereye. Ni kuri Narada TV njyewe uyoboye iki kiganiro ni Reverend Pastor Buhungu Abeli. Kuri kamera za Narada TV tuzanye umutumirwa udasanzwe nkuko mubireba kuri kamera. Uyu muntu rero ngira ngo nkuko mubireba asa n'umuntu bita Nyirapasika. Njyewe niko nabibonye. N'umukozi w'Imana ufite imbaraga zidasanzwe, ufite amavuta kandi avuga Imana neza. Niyo mpamvu muzanye kuri kamera za Narada TV nkayobora iki kiganiro ariko twicaranye kuri kamera za Narada TV. Umukozi w'Imana Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe burundu. Amakuru yawe? Amakuru ni meza cyane. Umeze neza? Ndaho ndashimye Imana. Amavuta mu mperezo arimo nta kibazo. Yes. Noneho reka nguhe umwanya usuhuze abakunzi ba Narada TV hanyuma ukomerezeho unabwirize ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana ndetse n'ikindi cyose umwuka akuyobora kubwira abadukurikiye kuri Narada TV ukibabwire. Ikaze. Yesu ashimwe ku bakunzi ba Narada TV turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu. Yesu Kristo nashimwe. Amen. Ya mubona ha kuri kamera rero amazina ni Germaine Ayingeneye uzwi ku zina rya mama Birigate. Yes. Amen. Amina. Uyu munsi rero twabateguriye ikibwiriza cyangwa icyigisho kiboneka muri Yohana ibice 9. Umurongo wa mbere. Yohana ibice 5. Umurongo wa mbere. Yohana ibice 11. Uyu munsi nakunze umuhanuzi Yohana. Uko nuko. Cyane kuko ndahasoma akaba. Baraka n'amavuta mu izina rya Yesu. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Noneho umurimbyi yararimye ngo twarabatuwe. Rwose rwose. N'umwami wacu Yesu Kristo. Ndirimba ko nyikunda cyane. Twigishwa ijambo rya rizima. Kumbaraga zijuru. Ngo dukomeze tujye imbere. Dutsinde ibigeragezo. Twihanganire byose. Igitero kimwe na Rofre.
twaraba tuwe rwose rwose n'umwami Yesu Kristo kwigishwa ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka dukomeze tuje imbere dutsinde ibigeragezo turwane intambara twizeye twihanganire byo cyo dukomeze tuje imbere dutsinde ibigeragezo turwane intambara twizeye twihanganire byose tera haleluya haleluya amen amen muri ndema ngo twara batuwe nangiye gufashwa no kuri kwimana haleluya manishimo maraso twara batuwe twara bo iyo nibutsa ba Yesu yatanze ikintu yagiye kumusaraba umwana w'Imana akiyemeza kandi gusa kugira ngo nge nawe tubeho iyo mbonye umuntu atari gukizwa ndababara mani guhumugisha amen amina ariko yanagira ngo mbabwire ngo abari bazi ko tukirimbata nibamenye ko twabatu uko nokuri Yesu yagiye kumusaraba twara batuwe rwose nokuri haleluya mani shimo katujye muri Yohana 5 umurongo wa mbere hari amagambo avuga ngo Yesu akiza umuntu maze imyaka 38 kukidendeza amugaye ndafashije 38 ni nyinshi je ntago ndazigezaho oya nta kibazo rwose amen sindangeza kuri 38 nibyo sazari fagitire uhera ku mwaka wa mbere ijambo ry'Imana tubira ngo yavutse amugaye yego ngo bahamujanya kiri umwana mutoya abarimbyina nabyo nabo bakunze kubiririmba ngo bahamugejeje akiri umwana mutoya ngizuba ryaravaga niko biritubwira rikahamusanga imvura yagwa ikahamusanga yego haleluya ariko ndashimira Imana igidukura ku musazi byo kuduhunga abanyetara duhunga nibyo nubwo tuba turi mu kigeragezo burya tujyanamo n'Imana ko nokuri haleluya amina noneho ngo baramubyaye basanga afite ico kibazo barangije bamujyana ku kidendezi yes kitwa Betesida ngo guca kidendezi hari amabaraza ngo mwaye amabaraza habaga barwayi benshi ngo rimwe na rimwe ubwo naje gusoma umuntu wabaye umudive burya aba yaragiye asoma n'abahinduka n'isomeso wa karindwi narasomye yego haleluya amina haleluya amina mvugira ngo amen amen pastor jushime imana ko nokuri amen n'abadukurikira bajye bashime imana yego iyi mana ni yagaciro amina imana ifata indwara imaze 38 ikagukiza mu masogonda ntakika haleluya haleluya mvugira ngo amen ndagira ngo mbira badukurikiye imana yagukereje iragutegera iguhagatike ko nokuri amen amen nanje yarantegeye yes nokuri ndashime imana yarantegeye gutura mu mujyi wa Kigali utarabuvukiyemo kana amafaranga ufite kuvuga ngo mwizina rya Yesu ugasenga gusa ugatura mu mujyi Imana yarantegeye ihabwe icyo ndagira ngo mbira badukurikiye ko Imana igukereje gutegera icyo kibazo urimo haleluya ubwo burwayi urimo izo ntambara urimo amen zidashira ndi kuvuga ikinyamusanze se ntibacyumva harira abantu benshi baracyumva bahite bumva amina amen ariko niyo naturutse bajye bihanga umvugire ngo amen noneho ngo uyu mugabo bamugejeje ari umwana mutoya umwaka wa mbere urarangira ababyeyi batangira gucika intege umwaka wa kabiri urarangira mama atangira gucika intege umwaka wa gatatu urangiye papa ati ngendagiye imyaka ine yose yego mama sigara hanyanyaje ngo kabona abandi barwayi baraje amazi akuyundiriza bakabajugunyamo bagakira ariko we biranga bajya kumujugunyamo magasanga abandi bagezemo kuko ni umwe gusa wijugunyagamo amazi yihinduriye abandi bajyagamo nyuma yumva bamwe banagwagamo abandi bagakomereka byari bikase ariko uyu mugabo uravuga ati nubwo nahageze nkaba mpatinze nzahaba kuko namaze kubona bahakiriye ndagira ngo nkubwire ngo numara kubona hari ahantu uri kubonera imigisha uzahabandame so bunava ku masengesho ntago byako mbwira ikintu nakora cyatuma tugira isayizi yo gusa neza imbere y'abantu n'imbere y'Imana nta kindi ni amasengesho Imana ibishimwe haleluya amina ndagira ngo mbwira n'abadukurikira n'udasenga byiye yego uyu ni umushinga udahomba n'umushinga ufite ishingiro haleluya n'umutezi w'ikora se n'imyongo gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro ineza y'Imana turayibona muri iyi minsi gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro ineza y'Imana nayibonye muri ayi gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro ineza y'Imana nayibonye muri iyi minsi we
kuvugira ngo amen. Umushinga ufite iki? Ishingiro. Ngo noneho umwaka wa gatanu ugeze na mama wabivamo. Yego. Aravuga ati imyaka 5 umwana mugaye na waragenda. None mu mwaka wa gatandatu imiryango itangiye guhikoranya ikagije kumusura. Imyaka 7 izirangiye n'imiryango zibivamo. Haraho bigera na leta. Igahaguruka ikaguha inka igahakugwa ikagwashisha kibondo kakubakira inzu ariko araho bigera imfashanyo nayo ikagira ute ikarangira none imana yacu yo ntago igirangiza kugufasha ntago imbabazi zawe zirangira ko nokuri nico gituma nkorera imana ihabwe icyubahiro mana ya mwiju nzagukora sinzigera nkorera ubwami bwa shitani namaze kumenya ko boss yaba baziritse ko nokuri ntago ubwo bwami nzabukora yes haleluya amina ndagira ngo nkubwire ngo bakujugunya mu kibazo bagasanga imana irahahagaze ko nokuri none imiryango yose irarangira abo kumusengera bigeze ko batakimusengera imyaka 15 irarangira ariko uyu mugabo yari afite akantu yego yibitseho yego yari yarabonye ko kwicyo kidendezi abantu bose bahagera bagakira yego aravuga ati nubwo ndafite injugunya mu kidendezi niko ijambo rivuga yego nubwo ndafite injugunya muri aya masi ariko sinzahava yego mvugira ngo amen amen ngo imyaka 35 irangiye muvuge 35 35 hasigaye imyaka 3 ngatabaye hasigaye imyaka 3 none yari amaze gukora ageze igihe cyo kwa yashaka n'umugore ariko ntibyari byashoboka yari yaravete nyine byarabaye birumvikana haleluya ariko turashimira imana igifatira turashimira Yesu ikabigira ibifatike katumenye haleluya amina arangije noneho aja kuyumvaga amajwi imana ikambwiye ati nzabana nawe nzagutabara ariko umugabo nta n'uwari ukimuhanurira kuko abantu zibabonaga ko banavangiye ko atazakira ariko kuko hari abahakiriye ariko ndagira ngo nkubwire ngo nubona winjiye imbere y'Imana ukasanga harabahakiri nawe uzakomeza urindire nawe Imana izagutabara 38 zirangiye ngo Yesu arahanyura yigenza agenda amenya ko amaze igihe kirekire aramubwira ati mbese urashaka ko ngukorera ahita avuga ati mva iyo amazi yihindurije yahise atanga raporo ubundi iyo wahuye n'ikibazo ugahura n'umuntu akakubaza ngo witwa nde ugerekaho n'amapagani ukavuga nawe baguhimba mbese nyine biba ari danje haleluya ahita avuga ati mva iyo abandi amazi yihindurije abandi babajugunyamo bagacya bagatari ko nge singira injugunya mu mazi kandi kugiye Yesu singe ngo yaramubajije yamaje mti mbese urize yari kuvuga icyo ashaka kwa mukorera yamubwiye ati urize noneho umusore abonye ijambo kwizera nundi yari yizeye habeta subiza ati data wuje yabandi ba amazi yihindurije abandi babajugunyamo bagacya ariko nge singira injugunya mu mazi Yesu aramureba arangije burya Yesu yari yahagurutse arico kigwariho yego Yesu arebera hose icyarimwe yego amenya ko azagutabara kuba gatanu akamenya ko azatabara mama Birgit ku cumweru mbese Yesu aje aduhe imisi yo kudutabara n'ijya dutabarira umunsi umwe mbese nk'uyu munsi buri abavuga ngo ntitwatabariwe rimwe cyane haleluya amina mumvugire ngo amen n'abadukurikiye umunsi batabaho n'izina ryanjye n'izina rya Yesu babonye ijambo ribahumuriza ngo nokuri Wese amubye ati haguruka wikorera uburiri bwawe tahe mvugira ngo amina amen arahaguruka nta nubwo wiriwe yikubitamo oh haleluya mvugira ngo amen izo nizo mbaraga nashakaga kuvuga Yesu ntabwo yamubwiye ngo niyikubite mu mazi nkuko abantu babigenza oya Yesu afite technique nyinshi namubwiye ngo haguruka wigende wavuze ngo afite technique nyinshi afite technique afite technique yo kukubwira ngo jya mu mazi burya bigenza bikemera amina wikubitemo uragaruka ukize afite na technique yo gufata umukungugu akawuvanga n'amace yego aga system ezikaba zakunze afite na technique haleluya amina kukubye ati haguruka byuka uko nuko bese izo zose nizi bigakunda haleluya amina kugira ngo amen yamye ati haguruka wikore uburere bwawe gutahura kiza ikirema ngo gihaguruka kitumva ibyo bintu cyahagaze cyumba bigize ute bakunze ndagira ngo mbwire abantu bose afite ikibazo n'icyo mugabo yego nibagana umwami Yesu bahagarare mu kwizera bahagarare mu kwizera no kuri uyu munsi bahagarare mu kwizera nabo barakira mu izina ryanjye ya Yesu Yohana gata Yohana 9 rero ngo akigenda umunsi sinde ba muri bibiri ndarivuga mu mutwe no kuri ngakigenda abona umuntu wavutse ari impumyi abigishwa baramubaza bati mwigisha tubwire barabigishwa nabo bari ryanjye kubaza imana ngo tubwire ibaze no kuri kw'Imana haleluya ndashimira imana k'Imana cyabugufi burya no gukorera imana nukwiyoroshye yego uzamuye umutwe wawe umena usaba guca bugufi imbere y'Imana mumvugira ngo amen si burya we ntiyaciye bugufi akajya kumusaraba yego amen amina amen nanjye kugira ngo Imana inyemere namanje naca bugufi barambira ngo ntakiza bambonye ariko nca bugufi ndakomeza ndabwiriza ndakomeza ndaririmba iby'Imana nukwihangana yego amen amina amen amina ngo tubwire uyu ni wa wakoze icyaha cyangwa nababyeyi be ko yavutse ari impumyi kandi koko nawe wacibaza Yesu arasubiza ati uyu nta cyaha yakoze
n'ababyeyi be ntacyaha ntabwo ari icyaha kiwabo nta nubwo ari cye bwite ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'imana yerekanirwe muri we ariko tubona imana izamuha umugisha imana imuha umugisha rwose turamushuhuje cyane ndamushuhuje mu izina rya yesu amen imirimo y'imana yerekanirwe muri we imana nirobanura abantu ku butoni ahubwo mu isi yose urubahira mwemera uko waburi kose upfa kuyubaha ibi ntibikureba wowe ke muri cyo haleluya abigishwa ba Yesu baramubajije bati iriya mumyi tureba mbese n'icyaha kiwabo cyangwa se n'ice bwite arabasubiza ati ntabwo icyaha kiwabo nta nubwo ari ice bwite ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'imana yerekanirwe muri we hariho igihe kimwe bizasobanuka abakubonye kera wambaye iy'urugamba bakakuyoberwa bazajya impaka cyane bati uriya ni wa wundi abandi bati siwe abandi bati nawe uzajya ubabwire uti ni njye ijuru ryaranyibutse haleluya haleluya ijuru ryagize ute aranyibutse Yesu aramusubiza ngo uyu ntacyaha haleluya haleluya abadukurikiye nabo imana irabibutse kugira ngo imirimo y'imana igaragare muri we arangije aravuga ati nkwiriye gukora imirimo y'abantu hakiri kare kuko iyo bwije ni igihe umuntu atabasha yafashijwe ariko mana ishimwe amina ngo acira hasi yego amen atoba n'abapinze bemeye acira hehe hasi afata amacenjwe yego ayahuza n'umukungu yego kuryo umukungu ngo ntufate ko n'ukuri bashimira imana igifatira imana ishimwe ikabigira ibifatika ikaka oh haleluya arangije aramubwira ati genda wiyuhagire genda wiyuhagire kigendeze ikisoro asobanurwa ngo naratumwe ko n'ukuri impumye igeze igaruka yawe Siloam umvugire ngo amen ndagira ngo ntuze kwa Siloam oh imana ishimwe turabashuje kuri ndabashuje mu izina rya Yesu haleluya haleluya amina cyitwa Siloa ikorale yari rimwe yareko Siloa aciyuhagira ahita humuka tujye muri Yohana 11 ko nokuri uyu munsi ni Yohana 11 yego murongo wa mbere amena ngo Maria na Marita babaza Yesu ngo musaza wacu agize ute ararwaye Yesu arabasubiza ngo iyo ndwara si yo kumwica niyo gutuma izina ry'Imana hatubora akirivuga azara barapfuye uko nokuri abantu baravangirwa banywa amakambu cyangwa amakambu abandi bajya mu maroja abandi barapfuye ati mwene Maria ko yavuze ngo iyo ndwara si irica arazara ubu akaba yapfuye bavuye kumushingura none abantu barapfuye nigeze nabwiriza kuri iri jambo bamwita umutubuzi baravuga yadutubuzi yavuze ngo ntazapfa none arapfuye haleluya amina ariko buryo yose arafite baba baramushinguye kugira ngo amen amen Yesu ngasibira imisi nayanga no guca no mwico kiro cyo wa mari imisi nezirangi abwira abigishwa ati tugende dusubire inyuma tujye kureba Lazaro arasinziye abigishwa bibwira ko ari gusinzira ku bitotsi ngo ravuga ati nimba sinziye araza gukanguka Yesu arabera ati Lazaro yapfuye abigishwa ati nimba yapfuye mu gitondo cy'umuzuko azongera azuke tumubone Yesu ravuga ati dusubire baramubwira ati Yesu ikandere bari bagukubitiye amabuye yagiye gusubirayo Yesu ati tugende ariko wabwiye ngo amen amina Yesu aragenda ataragerayo ari hafi ya yego Maria aba yamubonye aba yirukanze amugeza aramubwira ati Yesu iyo uza kuba uri hano musaza wacu ntaba yarapfuye ntaba yapfuye Yesu aramusubiza ati na uyu munsi ni wizera urabona iki ubwiza bw'Imana uyu munsi yego areroye abadukurikira uyu munsi bizera ni wizera urabona imbaraga z'iki zima haleluya amina Maria aravuga ati ndabyiza yako mu gitondo cy'umuzuka musaza wanjye nzongera kumuna Yesu aramubwira ati sinakubwiye ngo uyu munsi ni wizera ariko mwamvugiye ngo amina arangije ngo babwira Marita ngo abayuda bari bateranye baje kubafata mu mugongo bababwira ati nubwo yagiye mu ihanga abayuda bari benshi Yesu ajya guhanura ijambo avuga ngo iyo ndwara si yo kumwica hari abayuda benshi anajya kumuzura hari abayuda benshi yasibiye kane kugira babanze babasure babone ngo bemere ndagira ngo nkubwire ngo Imana ije kugutabara igutabara aho wasebeye bose bahari bahari kandi iyo basebye useba bose bareba ariko niba utabaye utabara bahari ntanubwo yakwemera ko umuntu apfa mani ishimwe amen amina n'abarozi bakuroze barabibona yego bakabona ko baroze bikanga yego mvugira ngo amen amina amina haleluya amen
arangije ngo Marita mu gusohoka ngo abayuda bibwira yuko agiye kurira musaza we ku gituro baza bamukurikiye ngo yikubita imbere y'asavuga ati databura Yesu Kristo inyuza kuburi hano musaza wacu Yesu aravuga ati sinababwiye ngo uyu munsi ni mwizera murabona ubwiza bw'Imana yes amen amina uyu munsi ni twizera yego turabona iki ubwiza bw'Imana muvugire ngo amen amina murinzi we menya shiki iwacu se ni muhero atijo rojizine cyane uracaha nyuma amina haleluya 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 nubwo ijoro ryijimye yes nubwo ari bikuruhije ariko buracya humura Yesu aramugira musubiza ati sinakubwiye ngo uyu munsi ni wizere urabona imbaraga z'Imana haleluya burya Marita na Marita ijoro ryari ryijimye yego ariko bizeye ijoro rihinduka umuco buri byari ndati buracaha nyuma mwumvugire ngo amen amen barangije ngo Yesu arareba areba ukuntu abayuda barimo kumupinga mu mazararira baravuga ngo yongo burya nawe yamukunda gadisi ariko burya sibyo byari bimurije yarejwe no kutizera kw'abayuda igihe cyarageze arababwira ati nimuze munyereko bamushize ngo ramye ati yaranutse amen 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 Yesu ahageze aravuga ati data buje nzi kunyumva kayina n'uyu munsi uri bunyumve arangije ngarahamaga ati Lazaro Lazaro ati karame ati sohoka Lazaro asohoka arabye ati ni mumuhambure mumuhambure agende ndagira ngo ubwire ngo ntacaburiza mu mugambi w'Imana yego ndagira ngo nkubwire ngo nta waburizamo umugambi w'Imana ko nokuri mbwira abantu bigeragezo biri kuhumuraho muri imizi iyo binutse Yesu abagiye kuza abahageze ko tabara haleluya yatse razararanuka imisi nirarangiye yego kugira yerekane gukomera kw'Imana yego ndagira ngo mbwira abantu nubwo baburwaye imyaka 38 cyangwa umwaka umwe cyangwa imyaka 70 nta kirusha Imana imbaraga iyo rugamba rikomeje gutabara barugiye no kurangira haleluya amina ndagira ngo mbwira abantu nubwo baba baravutse uri impumyi cyangwa barabuze urubyaro igera umusaraba wa Yesu haleluya amen amina haleluya amina uyo mbyere ya maraso ya Yesu amina Yesu ni umwami wariye ni umwami utariye ni umwami urwaye ni umwami utarwaye ni umwami ubyara ni umwami utabyara ni umwami ufite umugabo ni umwami utamufite n'umwami uri umupfakazi n'umwami utarumupfakazi n'umwami haleluya uri umukire n'umwami uri umukene n'umwami mbese ni Yesu ni umwami w'abantu bose yego ingoma ye ntago izahanga uko ni ukuri yego bakunzi ba Narada TV nge ndafashijwe rwose amen nukuvuga ngo ijuru ryarakuguze we wigira ikibazo nubwo isi yaguteje cyamunara hari ijuru ryakuranguye wowe ntugire ikibazo wowe humura dore ijambo rwose hanyuma mukozi w'Imana Imana iguhumugisha rwose reka dusoze iki kiganiro usengera abantu bari badukurikiye uhita utanga nimero do telefone Imana data wa twese uri mu ijuru urakoze Yesu Imana ikora urakiranuka cyane izina ryawe ni rishimwe urakarama boneye kubohora abantu bafite imitima iboshwe kugira abazi imbere yabahabo ko nukuri turazituye Yes. Turabohoje. Mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Amina. Tuziritse imbaraga z'abadayimoni. Mu izina rya Yesu. Uburyo bwose. Amina. Turagira ngo abantu bose haba bari ku kidendezi, haba bafite ikibazo cy'amaso, baba bafite ikibazo cy'umugongo, baba bafite aho baba bara hose. Yesu ni karuhura. Kandi nta bamwiringiye wakoze n'isoni. Ndagira ngo mbahumurize, babwire yuko Yesu ari umwami. Kandi muri uyu mugoroba, mwakire gukira. Mwakire kubohoka. Haleluya. Mwakire kumera neza. Yesu ni umwami. Naho byaha naho byaba byanutse nta byasubiye byo kwa Lazaro inyuma ya zero naho byaba byakomeye ntabwo byasumbuye amazi 38 mugaye naho byaba byakomeye ntabwo byasumbuye avutse ariko wowe yabapfuye vuba amaso yabahumye vuba yo haleluya ariko wowe waba umugaye vuba ariko wowe wagize ikibazo vuba nitira rya Yesu acatira wone mukono wako kire gukira leo tunasema asante ni umugoroba turabohoye naweza yote imbere y'Imana kwa kuba hawashindwa gikanza ngaho Yesu ugira neza Yesu ukora nk'abantu Yesu ukora kumanwa na nijoro muri aka kanya utajya kuganze kandi ngoma yakomeze yamamare tubigusabye mu isina rya Yesu urakoze amen nimero de telefone 078 yego 52 yego 11 yego 377 yego 078 752 11 11 377 377 ndabakunda iyo kuri Narada TV murayibona kuri ekran imbere yanyu mu kiganiro amahoro y'Imana abane namwe ciao ciao